munde yo kwa data asigemo umuntu umwe wenyine mu bandi bavandimwe b'impande umwe nange bakabiruka ubwo mu bandi bavandimwe b'impande n'impande masenge hasigaye umwe wenyine ngo mwari mwasigaye muri babiri mwari bangahe nibara twa abantu bavugera nko muri batanu ariko uyu munsi wa none ariko banyogokuru ba masenge ba data wacu babo tuvinwe kwa ba data wacu abo bose ntabo ariko bibi gikomere iyo umuntu yabuzabe abandi bakabashyingurwa mu cyubahiro noneho uwe yagumya kubaza amateka mwaturangiye ugasanga abantu barabihisha nk'aho uwo muntu atigeze abaho ahubwo atigeze avuka uyu munsi rero kandi uzi neza ko umuntu yishwe n'abantu kandi bariho bagaragara muvugana. This is B2 TV show. Ndagusuhuje kandi ngo hayikaze wowe udahwema kubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi aho udukurikiye uherereye hose abadukurikira abaherereye mu bice bitandukanye bigize igihugu cyacu cy'u Rwanda abadukurikira bari hanze imipaka y'u Rwanda mwe mwese mudukurikira ku migabane itandukanye igize isi reka mvuge gutyo ariko kandi nanone nkusuhuza ari nako nguha ikaze mu kiganiro cyacu cya none mbere y'uko dutangira ikiganiro cyacu reka mbanze nkomeze nihanganishe abanyarwanda muri rusange aho baherereye hose muri ibi bihe turimo by'iminsi ijana yo kwibuka abatutsi bazize jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 uyu munsi rero njye gusuhuza kandi uguha ikaze nk'ibimenyerewe ndi Pacific tubana mu biganiro byacu bya buri munsi hano kuri chano yacu chano yanyu B2 TV show uyu munsi twerekeje mu wacu mu miryango reka mvuge gutyo twerekeje bacu mu miryango kugira ngo tubagezeho ibiganiro byacu bitandukanye nk'uko mubibona kuri kamera zacu sango cyangwa se zanyu murabona hari umuntu w'umupapa ukuze niwe tugiye kuganiraho by'umwihariko twitsa cyangwa se tugaruka kuri iyi minsi ijana turimo yo gukomeza kwibuka ariko kandi tukibuka twiyubaka reka tumuhe ikaze rero atangira twibwira kugira ngo nawe ufite amatsiko ndetse nanjye twese amatsiko ashire murakoze kubwo aka kanya mumpaye ngiye usanzwe nitwa Imana Felesiane ntuye mu murenge wa Mutete byongeye nkaba ndi n'umuyobozi wa Ibuka muri kano kagari kacu turimo Kamusenyi mwabyumvise rero ni urugendo rutoroshye turimo nkatwe cyangwa se nkamwe kuko byose tubikorera mwebwe tubikoze mwe mudahari nta kintu byatumarira ni urugendo cyangwa se n'ibiganiro mu murenge wa Mutete nk'uko mubimenyere cyangwa se mu kiganiro cyacu giheruka mwabibonye twaganiriye n'umubyeyi cyangwa se n'umusaza tugezeho urugendo rwe rutoroshye rw'uko yabayeho cyangwa se yarokotse jenoside yakorewe abatutsi ariko kandi anitsa ku rugendo rw'imyaka 33 turimo n'uyu mupapa rero nawe mubona kuri kamera ni rwo rugendo tujye kuganiramo agiye gutangira tubwira ubuzima bwe mbere ya jenoside igihe yavukiye ni muntu ki nk'uko mwumvise amazina ye ariko kandi tunamumenye byimbitse cyangwa se bigiye kure murakoze nk'uko nababwiye nitwa Imana Felesiane ntabwo navuga ko nkuze cyane nakora none sindi muto wo kuba ntazi amajyana amaza ajyanye na jenoside yakorewe abatutsi muri mata 1994 nk'uko n'ibyagiye bibanziriza bimwe na bimwe umuntu tuba tubizi mu mateka kuko abadukuriye abakuze kuturusha babibayemo imbona nkubone bagenda babitubwira hari n'ibyo twagiye twibonera by'ibimenyetso byabyo mu mashuri twagiye twiga nkaba navutse muri 1975 1975 bifite imyaka 49 y'amavuko yego nk'uko bigenda bivugwa tubibona mu nyigisho zitandukanye tubibona mu mabwiriza duhabwa n'igihugu cyacu nibyo twiboneye ubwacu jenoside yakorewe abatutsi yarateguwe icyo nicyo kintu na mbere nabanze kubwira abatwumva nkaba nta ngo dufitandukanye cyane
n'abantu uyu munsi bavuga ko genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 ari impanuka abo bari kure yanjye cyane bikabije nkatwe mu gihe cyacu twiga ko bariho mpera natangiye ishuri mu mwaka wa 1982 hari urupapuro ari cyangombwa by'ibyo ni cyangombwa kugira ngo ujye kwiga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza warusanga rwara gutanze ku ishuri ababyeyi bawe bagombaga kubanza kujya kuri komini bakaka icyo bitaga icyemezo cyabaga ari kopi y'umwirondoro wabo akaba ari cyo cyemeza uri we imavuko yawe imyaka yawe ubwoko bwawe umunsi ku munsi mu mashuri nk'uko n'abatubanjije byababayeho habagaho guhagurutsa buri ruhande abahutu n'abahe abatutsi n'abahe abatwa rimwe n'ugasanga nta nabo ibyo byabyaraga iki byabyaraga ko mwege mwigana muziranye umwana w'umuhutu azi kuri yari umututsi umututsi azi kuri yari umuhutu ibyo bigabya bikabyara rya totezwa rya hato na hato kubera ko na wa mwana nubwo ari mugenzi wawe mungana yabaga arabonye umwanya wo kukumenya neza akanamenya uko ukomoka akamenya n'igisekuru n'amajyana amaza yawe ibyo nkabona ari umuteguro ukomeye cyane ari fondasiyo ikomeye yubakirwagaho genocide mu buryo burambye usanga ari umuteguro wateguraga genocide yabaye mu 1994 binyuranye cyane no kuvuga ko genocide yabaye ku mpamvu z'impanuka y'indege y'umukuru w'igihugu ntago ari byo nibyo byaje gukomeza mu buzima twagiye tubamo njyewe nambahe n'urugero naje kugera ubwo niga muri serayi mashuri y'imyuga bitaga serayi byo gukomeza segonderi byo ntago byari byoroshye kuri benshi cyane cyane uruhande rutari rubyemerewe nk'abatutsi nubwo bamwe bageragezaga guhindura mu gusaba ibyemezo bihinduye bigaragaza ko umuntu ari umuhutu n'iki n'iki ariko hari inzira nyinshi binyuramo kugira ngo ibyo uri mujijishamo bigufate ufatwe nk'umunyacyaha naje kugera muri serayi kuko intambara yo mu 1990 FPR itangiza urugamba rwo kubohora igihugu ku ya mbere yo kwa 1990 nigaga muri serayi ngo nagize amahirwe yo kuba nta yindi bintu muri kano gace yindi mu gace gasa nk'aho byoroshyemo mu cyahoze ari komine giti muzabona cyane yo mutanahazi yari hari segonderi ya bukuru no munsi icyo gihe niho nigaga jenosidita icyo gihe urugamba rwo kubohora igihugu rutangiye nibwo bya bindi byari byoroshe byose byabaye nk'ibyorosoka abantu bavuga batangira ibyitso bitangira guhigwa iki abantu bari mu mashuri batangira gutotezwa agashobero rero umunsi umwe twumvaga bamwe twese tukumva ko inyenzi zateye igihugu tukumva ko umunyarwanda wese ari kugurwanirira igihugu kumbi hashakwamo by'umwihariko abakekwagaho nk'abatutsi ko ari abatutsi bivuga ko ari ibyitso muri iyo minsi rero nanjye najyanye n'abandi banyeshuri duhabwa ibyangombwa bitwemerera ko turi abanyeshuri tujya muri okiratoma militeri tuzi ko tugiye kuba abasirikare nk'ahantu bagiye kurwanirira igihugu ni uko twabwiwe ni uko twigishijwe nta kindi tuzi dore ibyago rero tugeze ahantu hitwaga Inyamiyaga aha mu murenge wa Nyamiyaga aho ni mu karere ka Gicumbi ni mu karere ka Gicumbi ubwo icyo gihe okiratoma militeri niyo yo y'icyo gihe niho yari yabereye kumva bigushimishije kuba umusirikare nta kindi kintu kiri inyuma nta kindi wiheke wumva rwose kuba umusirikare ukarwanirira igihugu ari ibintu byiza cyane tuhageze twashakishije ibyangombwa bitwemerera bigaragaza ko turi abahutu tugira gute twabyuzurishije nta kibazo wumva ko nk'umuntu wiga muri serie icyo gihe yabaga yakiriwe cyane tugezeyo baratushyize mu 17 ingana na makomine yaragize perefegitire ya Byumba yari 17 noneho bagenzura ibyangombwa byacu bagasanga wenda handitsemo kuri umuntu ibyo ntibyari bihagije bakagukuramo imyenda
bakagukanda umubiri wose bagukanda umubiri wose bashaka kugera ku kibuga bakwasamisha bakagira ubuhe ngo barebe ko uwajijishije by'ukuru umututsi ubwo ibyo babireberaga he bakuyemo imyenda mu myumvire yabo bavugaga ko umuhutu atameze nk'umututsi abasirikare ntago hari abasivili cyangwa abandi bantu bavugaga ko hari ibibaranga ko hari ukuntu imbavu zabo zimeze hari ukuntu intoki zabo zimeze ibyo byose byari ukutizera yarangamimerere yari yanditse kuko bari baramenye yuko abatutsi bagerageza uburyo kwishakira umutekano bagahindura ibyangombwa bareba indeshyo bareba n'ibindi nk'ibyo ariko ibyo babaga bafite undi muntu bashatse uturuka muri ya mirenge muturukamo umwe mutareba arimo kugenda atanga ibimenyetso ati uriya n'uyu gutya na gutya ibyo benshi barakubitwaga bakahagwa bakatubwira bati mwabuze kujya kurwanaho inyenzi no kugusanga bene wanyu muza kwiyorobeka hano abenshi bakaba barahapfiriye icyo gihe noneho wabye ubuzima bwagiye bukomeza abantu bagumya kuba mu buzima tugiye bwo wagize amahirwe yo kujya mu bandi cyabagukuyemo navuyemo nkubitwa cyane nirukanka cyane ariko bati wayobye bakabaye icyo gihe birindiro bya RPF inkotanyi bya nyina w'Imana bari bahari bakasubira ngo mwabye mu mwasanze bene wanyu hariya kuko nyina w'Imana iteganya na Nyamiyaga ubwo kureho ko nta n'uwaruzi inkotanyi nubwo baziduhoraga nta waruzizi ariko twerukanze dusubiye twavuye abavuga ko banenzwe mbese turagenda ibyo tubibamo ariko nkajya nsurana na bene wacu bari barahangaha naza nabona ubuzima barimo kubitana no mu nzira no kunyura ahandi hantu naho ugasanga ni ikibazo kugera ubwo jenoside yabaye tugenda ari mu cyakomine aribuze ari komine giti nyirizina itangira nyuma y'impanuka y'indege ya Habyarimana wari muri komine giti niho narindi icyo gihe nababanye wacu babashije kurokoka baje basangayo tubasha kubamwe tukajya tubana muri ubwo buzima butari bworoshye nabwo jenoside irangiye na bahungutse baje hano baje kuba hano nabwo nzana nabo nkajya nza kubasura ariko nahari nkagumya kuhakorera ubwo wasoje yasera yikorera muri giti yego ari naho jenoside iba yagusanze yego ariko ubuzima bwa hano kuko ariho nari mfite umuryango n'ubundi nkabuba mu munsi ku wundi nkaba mbese nkasa nk'aho mbana nabo ko ibibazo byabo baga bafite nabo bimenyaga no guhunga baza rimwe na rimwe baduhungiraho bavuga bati tuhafite imiryango begera ubwo RPF bimemera kubona inzira babajyana irutari mu nkambi bava urugero rwo bahunguka abandi baragiye za kisaro nyuma rero tuza kubana mu buzima bw'indahangaha nk'uko mu n'undi muhansanze urwo rugendo rwawe rwo kurokokera muri giti cyangwa se rw'igihe cya jenoside indege ya Habyarimana ihanuka tunyuze muri make n'urugendo rwagenze gute rwabaye rwaranzwe n'ibiki nabwo ntirwari rworoshye kuko urumva nubwo muri komine giti tuhazi nk'ahatarabaye jenoside ifite ubukana ku gipimo cy'ahandi ibyo ntibikuraho yuko naho hari ababiteguraga kabone n'ubwo ubuyobozi bwa butarabishyizemo imbaraga ariko abandi bantu impande n'impande babaga barimo babitegura bivuze ngo washobora kugera hariya kuva tube turakuzi wijijisha tukuzi gutya na gutya ntabwo uri uwacu ntabwo tukwibonamo nawe waba uri ikitso nawe waba udutara amakuru nawe turakuzi ibyo nyine byose byari bihari naho kuko urumva ibyabaga mu gihugu hose iyo gutegura no uburyo abantu bamenyekanisha abandi cyane cyane mu rubyiruko ko bari ari abahutu bari ari abatutsi ntabwo byafataga igice kimwe ngo bisige ikindi ibyo gihe rero twagumye kubabaho nyine mu buzima bujyanye n'icyo gihe butari bworoshye ariko nyuma nza kuza kuba hano kubana n'abavandimwe banjye babashije kurokoka ari nayo mpamvu n'uyu munsi ari njye muyobozi wayibuka muri kano kagari Nizihe ngaruka jenoside yakorewe abatutsi yakugezeho by'umwihariko nubwo wenda uvuga uti nari ndi mu gice cya itabayemo cyane ugereranyije n'ibindi bihugu cyangwa se na mutete twicayemo aka kanya nizihe ngaruka yakugezeho ikindi nacyo n'ibihe bikomeye cyangwa se ibihe bitoroshye wagiriye muri icyo gihe cyawe cyo kurokoka ikibazo cyari kigoye byari bigoye kuko ibibazo byari biboneye cyane kuko
naho muri iyo minsi urabizi ko muri giti no hajya habaho ibintu byo gufuhigwa by'ibyitso witaga ibyitso ikasanga nawe bati nawe kitse ejo uzakurikiraho runaka runaka wajya ahuganye bati nawe ntawa kwizera ibintu nk'ibyo noneho cyane ko yari bizwi ko mfite imiryango hano mu cyahoze ari komine bunyuka bwakoraga by'umwihariko mu muryango w'abaganza Wakoraga iki muri giti? Nk'uko nabwiye ko nize ishuri ry'imyuga serayi nari umubaji nari ntangiye kuba umubaji wikorera ntangira gushakisha ibintu byambesha imirimo yambeshaho ariko hahandi unyura zanzira unyuramo kakazi ugendamo ibyo byose ukagenda uhura n'ibibazo nk'ibyo nyuma inaha naje kubana izangaruka nakubwiye yonyine ko babavanye nari mpafite ntarahabasanze urungano rwanjye numwe kwijana ku buryo usanga ushobora kwibona mu cyiciro cy'imyaka runaka mu bantu wagombye kuba ufite nk'abantu barenga mirongo cyangwa magana muri kumwe muri mu kigero kimwe kwibonamo wenyine ibyo ni ingaruka noneho no kubana na babandi barokotse nabo bafite izindi ngaruka bafite ibindi bikomere ari bo wakabaye bagutezaho amakiriro cyane cyane abakuru muri bo nawe ntayo ufite ugasanga n'izindi ngorane ariko bikagaruka tugaruka ku cyiza dushimira Leta y'u Rwanda Leta y'ubumwe bw'abanyarwanda itugarura mu murongo mwiza kandi dufasha no kwiyubaka kugira ngo twe tujye tuve guheranwa n'agahinda twe guheranwa n'amateka mabi twahuye nayo cyane cyane ko nashimira na komisiyo y'ubutabera n'amahoro diyosezi katolika ya Byumba kuko yabashije gushyiraho uburyo navuga bwubatse ubuzima bwa Mutete by'akarusho komisiyo y'ubutabera n'amahoro diyosezi katolika ya Byumba yaje gushyiraho amatsinda y'umwe n'ubwiyunge mu no murenge ariko se wenda tutarajya kuri ayo matsinda uza wasanze abavandimwe ababyeyi uko ari ubazi wasanze usigaye he usigaranye nande mu ndiyo kwa data asigaye mu muntu umwe wenyine mu bandi bavandimwe b'impande umwe nange wa kabiri ubwo mu bandi bavandimwe b'impande n'impande masenge hasigaye umwe wenyine ngo mwari mwasigaye muri babiri mwari bangahe nibara twabara abantu bavugira nko muri batanu ariko uyu munsi wa none nige ariko banyogokuru ba masenge ba data wacu babo tuvinwe kwa ba data wacu abo bose ntabo ni bo bari muri ya mibiri tumaze iminsi twimura tuzana muri no rwibutso harimo ni mibiri bwo 2028 twavanye bwacu hari kwa sogokuru harimo n'intu twabanye mu mpande mu bandi bavandimwe bandi baturanye duturanye harimo imbyo babo twavanye Nyamiyaga mu murenge wa Nyamiyaga babaga bahungiyeyo noneho n'abandi bari barahangaha mu rwibutso n'undi bari ko bagiye batarurwa imbona ubuke buke ko bagiye imibiri yabo yagiye iboneka n'abandi bagiye baburirwa irengero abagiye bajugunywa mu migezi hari imibiri 2028 ukomojeho uvuga ko muherutse gushyingura hano mu rwibutso mu buryo bw'icyubahiro kuba hashize imyaka 30 hakira abantu bakiboneka hari n'abandi bataraboneka kandi bagishakishwa ariko hakaba hari ababikoze bakaba badashaka kugaragaza cyangwa se kuvuga uko byagenze naho abantu bari muri make bakinangiye ni igikomere kikuri wowe biguteye ikihe gikomere icyo ni kiri muri zanzitizi zituma umwe n'ubwiyunge butagerwaho ijana ku ijana iyo nababwiye ko komisiyo y'ubutabera n'amahoro diyosezi katolika ya Byumba yadufashije mu bintu byo gutanga inyigisho zo kugira ngo abantu bagende babohoka ari abakoze ibyaha n'ababikorewe bagende bahura babashe kuganira babone ko impinduka zigomba kubaho tukava mu byo twarimo tukagira andi merekezo iyo gukifuza kujyamo ariyo kubaka igihugu cyiza
ariko ugasanga ikibazo ho kiremereye cyane magingo ya suko abakorewe genocide bo batabuhoka ngo ba batanga imbabazi biyubake ibyo birayego birakomeye kubera impamvu zimwe na zimwe nk'izo twavuze haruguru zo kutere kwaho ababo bajugunwe n'ibindi nk'ibyo ariko bigakomera kurushaho kuri babandi bakoze genocide ugasanga nibo cyaje kuba gisa nkaho cyarambiye ugasanga ntashaka ko binavugwa rimwe na rimwe ugasanga nizo zanzitizi zituma bimwe n'ubwinye butagirwaho ijana ku ijana ariko kwigisha nubwo uhoraho nkurikije aho twavuye naho tugeze intera urugendo rwagenzwe nirwo runini kuruta urusigaye ku rwego ruhande rero ubibona ute ukurikije abawe ugishyingura magingo ya abo bakoze genocide bakiri aho bamwe bafunzwe bakiri muri gereza bafunguwe ku rwego ruhande ni ishusho kibifite cyangwa bihagaze bite uko byagenda kose ntabwo nuwigisha abanyeshuri ntibafatira rimwe mu ishuri mwarimu ajya mu ishuri akigisha atarobanuye ariko mu banyeshuri akabonekamo uwa mbere n'uwa nyuma ni byiza kuko hari abagenda ubona ko kuba ahagira impinduka igendiza niba utarabashaga kuba wa muri iyo myaka ya 1995 genocide irangira utabasha guca mu nzira uri wenyine uyu munsi ukaba usi abantu bashyingirana uyu munsi abantu bakaba bahana inka uyu munsi abantu bakaba bafatanya ubukwe uyu munsi umuntu akaba yaterwa bose abaturanyi bakamutabara nta batagombye kubanza kwirobanura ni intera ndende ni impinduka ndende ni urugendo rugari ruguduha icyizere cy'uko natwa dusigisigi tuzaranduka gusa haracyakenewe imbaraga cyane cyane mu rubyiruko kuko usanga urubyiruko cyane cyane rwo mu ruhande rw'abakoze genocide bagikeneye inyigisho kuko hari igihe babavuka mu miryango ifite ipfunwe ryo kuvuga ibyababayeho ibyo bakoze ku mugaragaro bigatuma babeshya babakomokaho bakabivuga bisa nk'aho birengera icyo ni ikibazo gikomeye cyane ikibazo gikomeye uburyo ariho mbona ntakwiye kujya imbaraga abo kubibwirwa magingo yasaba kusaba babikoze cyane aho kwibirwa cyane n'ababyiruka n'aba bakomokaho aho ngaho rero nkahita nibaza ari naho ntabadukurikiye wenda nibaza ku cyo kibazo bakibaza weho waba warabashije gutera iyo ntambwe ukiyunga n'abaguciye abawe cyangwa se abaguhemukiye abambuye ubuzima bawe wigeze utera iyo ntambwe byifashe bite nakubwiye ko n'ubu ndi n'umuyobozi w'itsinda ry'ubumwe n'ubwiyunge nshingiye ku mahugurwa nahawe nshingiye ku nyigisho nagiye mpabwa ahanini abo bantu turabana na ku buryo ubona nta rwikekwe ushobora kugira kuri wa muntu ushobora guhurira ahantu ushobora kugira ubukwe mugasangira mugasabana mukabufatanya hamwe no kujya mu cyerekezo igihugu cyacu cyifuza nubwo tuba twibuka ibyatubayeho ariko insanganyamatsiko igenda ivuga ngo twibuke twiyubaka nta duheranwe n'ibyatubayeho ahubwo twarushaho kujya mu habi kuruta aho kugira ngo tuveyo tujya heza noneho n'abadukomokaho basahe mu Rwanda rwiza ruzira genocide mbere y'uko tugana ku musozo nigiye vuba ngo ntidusoza ni ikihe gikomere cy'umuntu wabuze abe akaba amateka cyangwa se ibyo abwirwa cyangwa abatangabuhamya bagaragaza bati ni ba runaka ni aba nabo bakaba baranafunzwe ariko magingo aya akaba ataragira amahirwe yo kuba yababona ngo bashyingure mu cyubahiro icyo kibi kibazo gikomeye ryo ntibaze mbabwira nti harimo inzitizi zituma umwe n'ubwiyunge butagerwaho ijana ku ijana nk'umuntu wamubwira umwe n'ubwiyunge nibyo akanabwumva anabwemera kuko igihugu cyacu ntikirobanura gishaka ko abanyarwanda biyubaka bakubaka igihugu kizima ariko biba igikomere iyo umuntu yabuze abe abandi bakaba bashyingurwa mu cyubahiro noneho we yagumya kubaza amateka mwaturangiye ugasanga abantu barabihisha nk'aho uwo muntu atigeze abaho atigeze avuka
uyu munsi rero kandi uzi neza ko umuntu yishwe n'abantu kandi bariho bagaragara muvugana ubona biterwa n'iki kuba babahisha ni ryapfunwe bagifite bwo kumva yuko bitanturukaho batavuga nari umwere nigiraga umwere bunavugaga ko ndi mwiza ariko nibimenyekana ko ntanze ariya makuru azavuga ko nabigizemo uruhare ibyo duhora tubabwira ko bagomba gushira impumu bagashira impungenge ko bitanze amakuru ni kenshi nungu mu mwaka ushize hari imibiri ibiri twavanye mu mudugudu tubangikanye tugenda dufata amakuru gutyo kandi abayitwetse nta ngaruka bagize nta kibazo twakomeje gufatanya iyo mpamvu binashobotse n'abandi n'ahandi ndetse hatari muri mutete bishobotse abantu bagashize impungenge bakumva ko igihugu cyacu aho kiganisha ari kumwe n'ubwiyunge n'ubudaheranwa nta mpamvu yo guheranwa n'amateka ya kera mabi hari umwe mu barokotse watambukije ubuhamya bwe aravuga ati njye umuntu wishe data ndamuzi ndetse nawe ubwo yarabyemeye abisabira imbabazi ndanamubabarira ariko nkamusaba ko ngo yanyereka aho hantu yamwishe akambwira ko ngo hari ku musozi atahibuka ariko yaba ari mu bandi bantu ati yarabivuze namusaba ko abimbwira ati yaransubije ngo igihe bahereye babivuga ubundi byatanze iki by'umwihariko ni ikigaragaza ko hari abantu bagifite wa mutima unangiye cyangwa se bakifitemo kwa kumva ko atari ingenzi cyangwa se kwa kumva ko wa mugani wawe nk'uko wabigarutseho barabirambiwe niki wababwira niki wababwiye hari abari muri gereza hari abatashye hari n'abari hanze batakurikiranwe cyangwa se babayabere ku mpamvu zitandukanye ariko ugasanga hari amakuru bagiye bafite bakibitse niki kintu wababwira buriya cyangwa se wabasaba ikintu nababwira cyaha cya jenoside ni icyaha kidasaza ni icyaha ndengakamere igihe cyakorewe isi cyakorewe abanyarwanda ariko cyakorewe isi yose bivuze ngo si bo kubirambirwa bene kubikora cyangwa se imiryango y'ababikoze ahubwo bakabaye babona ko ari ngombwa kugira ngo bigaragare uburyo jenoside yakozwe naho byose babyivugire kuko nabo byabagizeho ingaruka kuko nabo niba byabagizeho abana babo niyo base bafunze cyangwa basekuru nabo ni ingaruka kuri bo ibyo rero bakabaye babyumva bityo tugaharanira ko bitazongera bakatubwira aho bashyize abacu bakatubwira byose emwe nabo bakibukiranya niba batanahibuka neza tugahana amahoro rwose akomoka ku mutima hari abo ufite utari wabona utari wagira amahirwe yo gushyingura ni benshi mu muryango wacu ni benshi bigukomerera cyangwa bikubera igikomere gute aba ari igikomere kuko wibaza uti uyu muntu yaba yarishwe n'uriya ariko kugira ngo yature cyane cyane ko nabo bwabo bashobora kwiherera bakabivuga ariko umuntu hamwe akaba atabivuga hari nka data wacu biciye ku kiraro cya Rwafandi bavuga ko bamutaye mu mazi abandi bakavuga ko bamushyinguye ku ruhande uwitwa Gasamugabo twaramubuze n'abandi ariko uyu munsi wa none kubona amakuru yizewe kubwira ati byagenze gutya ukabura umuntu n'umwe ubihagazeho ibyo nabyo usanga ari ingaruka nyine zigenda zikomeretsa abantu n'abandi ubu n'uburo ntanzeho urugero ntabwo ari we wenyine ibyo byose tubikusanyije tukabihuza nibyo twagarutseho na bwa buzima wabayemo ndetse na bya bikomere abarokotse jenoside bagifite niki wasaba muri rusange haba ku ruhande rw'abarokotse ndetse no ku ruhande rw'ababandi bakoze jenoside ariko bakaba bakinangiye nkuko nahoze nkubwira ngo kwigisha ni uguhozaho hari ikintu cyari cyatekerejweho na nyine icyubahiro Musenyeri Nzakamwita ucyuye igihe cyo kubaka ikigo bita Centre Imbabazi kikubakwa hano umurenge wa Mutete ndetse yashyizeho n'ibuye ry'ifatizo akiri Musenyeri wa Diyosezi Gatolika ya Byumba mbona yararebye kure cyane nubwo kitarubakwa yari yarebye kure yari yabonye ko kwigisha bikeneye kuzahoraho yari yabonye yuko inyigisho zikenewe ni ikigo yateganyaga ko kizaba ari ikigo
cyagutse gishobora kubakwa ku buso bwa hegitari 20 kizagihuza abantu akajyaho imikino akajyaho n'amahugurwa ahoraho ku bijyanye n'umwe n'ubwiyunge. Icyo gikorwa kiramutse kibaye cyafasha kuko ntabwo umwe n'ubwiyunge buzakorwa umwaka umwe cyangwa ibiri ngo bube burangiye, cyane cyane ko harimo n'inzira ihoraho yo gukumira ingengabitekerezo ya jenoside n'ibisa nkayo. Ibyo rero ibikorwa nk'ibyo byubaka amatsinda afatika yigisha abantu ku mpande zombi, ku bacitse ku icumu bakagumya mu buryo bwo gutanga imbabazi, uburyo nabo baba bakava mu bintu by'agahinda noneho bakoze jenoside nabo bakagira ayo mahugurwa bakabona bakajya mu cyerekezo nabo bakabona ko igihugu nk'uko ku gihugu cyacu kitabaheje. N'ubundi niyo bavuyemo muri gereza baraza muri ya matsinda kuko tworojwe amatungo tukabaha amatungo kuri akomoka kuri yandi bagiye baduha kugira ngo bagumye kwibona muri sosiyete nyarwanda nk'abandi. Iyi baraza tukabakira tukabana kuri ayo matungo tukabaha ku nyigisho baduhaye tukabaha, cyane cyane ko nabo babigishiriza muri gereza mbere y'uko baza. Ariko iyo mutse icyo gikorwa gikwiye kubaho ari nk'ubushoboze ari nkanjye ushoboye nagisabira inkunga ku buryo cyubakwa vuba ko kirakenewe. Rero tusa nk'abagana ku musozo, hari abantu bacyumva ko jenoside ari amateka abantu bandika uko babishaka kugira ngo bagire icyo bagaragaza, ari amateka abantu bandika kugira ngo bagaragaze ko hari ibyabaye bitabaye, hari amateka agaragaza ko jenoside yakorewe abatutsi yakorewe n'abahutu, mbese bakabigaragaza kubw'impamvu zabo runaka cyangwa se kubw'impamvu zabo bwite. Ariko nkamwe mwa mwaragize igihe cyangwa se mwa mwarabinyuzemo muri ibyo bihe, ndagira ngo dusoza utugaragarize igikomere bigutera nkawe ubwawe, ariko kandi utambutse na bwa butumwa. Niki wumva wifuza kubabwira by'umwihariko urubyiruko, kubera ko nibo babumva bya bindi, nibo basesengura, nibo babifata bakabifata kwa kundi, kuko wabibayemo we arabigoreka kubw'impamvu ye. Ariko nk'urubyiruko rurimo ruravuka, urubyiruko ruriho ubu ngubu n'abazaza nyuma y'abari kuvuka ubu ngubu, hari uko bazabyumva. Niki mwababwira? Murakoze. Urubyiruko niho ifitanye isano ya hafi na cya kintu nari maje kubwira cya bwa busabe biramutse bishobotse. Habayeho ikigo cy'amahugurwa gihoraho, kuko uru rubyiruko nakubwiye yuko hari igihe burwibwa amateka bayagoretse, cyane cyane bitewe n'imiryango ipfunwe ry'imiryango bakomokamo iba yaragize uruhare muri jenoside. Noneho bagagira ipfunwe ryo gusobanurira ababakomokaho, ariko habayeho uburyo bwo kuhugurura rwa rubyiruko mu buryo rundi rusange, byaba byiza kuko babasha kugereranya aya mateka ya babwirwa n'ababyeyi babo nyirizina n'amateka yaranze u Rwanda mu buryo nyakuri, bityo hakavamo ubumenyi, hakavamo imbaraga zo kurandura ingengabitekerezo ya jenoside mu rubyiruko, kuko mbona aho ikomoka ari ku mateka atari yo babwirwa n'imiryango bakomokamo. Ntago biba igikomere cyangwa se ku jambe igisongo mu bikomere by'abandi barokotse jenoside? Ibyo ntibyabura, ntago byabura, kuko nk'uyu muntu ujya kumva ukumva umuntu ubyukora avuze ati kuki bagisangira n'abatutsi, kuki tugisangira n'abatutsi, hari aho ugenda usanga hari n'uwo baherutse gufata wo mu murenge mu gace kaho twita Izoko kagari ka Kabeza, ariko yashyikirijwe inzego zibishinzwe ubu nawe arimo arigishwa. Ndagenze bite? Newe ngo yicaye mu kabari asangira n'abantu, arangije ati ni ikibazo kuba abantu bagisangira n'abatutsi. Urumva kandi ni umuntu w'urubyiruko, urumva rero niyo ya mateka nakubwiye bakwiye kwigishwa mu bundi buryo badashingiwe kuwe bavana mu miryango yabo nyirizina. Ni urugendo runini tumazemo imyaka 30 rwo kwibuka twiyubaka, kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge, gusigasira amateka, ariko kandi duharanira ko ari ibintu bitazongera kubaho kubera ko jenoside yakorewe abatutsi
n'ubwicanye ndengakamere ni igikorwa kigayitse cyaranze abanyarwanda gikorerwa abanyarwanda gikorwa n'abanyarwanda ariko kandi buri umwe wese aharanira ku giti cye by'umwihariko abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda ko ari ibintu bitazongera ni ibihe turimo byo kugaruka cyangwa se kwibuka kuri ya minsi ijana twibuka ku nshuro ya 30 ariko kandi twibuka twiyubaka tuharanira ko Rwanda rwacu rutazongera ngo rusubire inyuma cyangwa se rwongerere ugaruke mu bihe byahise umukuru w'igihugu niwe wabigarutseho ati tumaze imyaka 30 nta uhunga ubundi byari bigoye guhera za 59 byari bigoye ku imyaka 30 ishira nta uhunze nta bishwe nta basenyewe nta batwikiwe byari bigoye ariko ubu ngubu byibura twashima cyangwa twakishimira iyo ntambwe duteye duharanira ko twakomeza gutera n'izindi ziruseho kugira ngo dusigasire ya mateka ariko kandi duharanira ikiduhuza kuruta ikidutanya reka mushimire cyane wowe twabanye muri iki kiganiro cy'uyu munsi nkurarikire ko ibiganiro byacu birakomeje nshimire n'umutumirwa wacu wa none wakoze cyane murakoze nanjye mbaye mbashimiye murakoze